Loro se te Jesus wundi komuri Kongo mbentu rirwarana rwarana FDLR ni bo bonyine bashobora kurwa bakuri za Sadek bakubandi FDLR ni ishobora kurwa ni ishobora kurebya urugamba ukabona rurahagaze nubwo nuko ari abanyarwanda impamvu bakomeye nuko ari abanyarwanda nuko bavuga urundi rushya abanyarwanda bararwa u Rwanda naturally n'abarwa buriya iyo mventi uri rwana n'interahamwe ikarwana n'abarundi nta wundi muntu urwana abakongomani igisirikare cya cyenda nta mukongomani ushobora kurwana uwo muntu ushaka gukereka akunda ubuzima ubwo baba bakora iki entreta meanwhile ubwo bakongomani nimba batarwana bari kurwanirwa n'abandi bakugunye ibyo ngibyo ibyo bibombe byose bishoboka byose bakambara neza bakikoki katera ubwoba ko baje kurwanya mwatangira kurwana bakiruka rigeze muzi mubona z'abakongomani ziri mu Rwanda na Uganda n'ahandi hariho n'izindi no muri Amerika bashyize hamwe cyane buriya uburyo bajya bakora batangana imisanzu kandi n'ikindi buriya leta y'Ikinshasa itera inkunga y'ubuvetu yego mwongeye kwirirwa n'amahoro y'imana bakunzi ba One Nation Radio Radio Diaspora ya Rwanda ijwi ya Diaspora turi kumwe na Bob Mugabe ni ukuri turishima cyane turi kumwe nawe murakoze cyane Bob Mugabe umunsi turaganira kuri politiki y'akarere iri kugenda izamo ibibazo bitandukanye hano n'ibishingiye ku mubanire y'ibihugu bihari mu karere ahanini muri iyi minsi hari kuvugwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni igihugu kirimo imitwe myinshi igiye ifite imitwe irwanya ubutegetsi cyangwa uko ubuyobozi bubivuga muri ibyo bihugu ushaka guhungabanya umutekano w'ibihugu iturutse muri Congo ku munsi wa cyenda nibwo twumvishe igitero cya ADF muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo kica abantu barenga 40 ADF ni umutwe leta ya Uganda ishyira ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba barimo FDLR leta y'u Rwanda ivuga ko ari umutwe ushaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda n'indi itandukanye politike muri Congo imeze ite ubona hari ubushake buhari mu gukemura ibi bibazo bitezwa n'iyi mitwe ubushake burahari kuri bamwe kuko perezida Tshisekedi yemereye UPDF ingabo z'igihugu cya Uganda kujya guhiga ADF unfortunately RDF ikibazo ifite nuko FDR integrate mu gisirikare cya Congo uburyo binagoye cyane kuvuga ngo baratandukanye igisirikare cya Congo na FDR sicyo akaba ari ikibazo MVP bikaba irwana kandi irahari iri maso yiteguye ndumva intambara igeze zakajya bayonga ariko na nijoro havuze amasasu menshi cyane goma uburyo bakekaga ko emuventi bishobora kuba yinshi ariko sindabyemeza neza nuko sindayafata neza so ibibazo birahari na nubwo gusa biriya bibazo bigaragara kuri televiziyo ku butaka bwa Congo biragaragara no mu rwego rwa politiki ejo bundi habaye summit ya East African Community ni urwego ruyobora East African Community aba ari inama y'abaperezida bagize ibihugu bya East African Community Congo ni umunyamuryango n'u Burundi ariko ntabwo bagaragaye muri iyo summit kubera ibibazo by'umwuka mubi uri diplomatike uyu mu karere uburyo
bamwe babona ko bishobora kubyara intambara, ariko nanone hariho efforts nyinshi zirimo kurwanya conflict yo mu karere. Ko ibibazo bya Congo byasakara mu karere hose, hari umwuka w'intambara, hari na efforts zo gushaka ibisubizo. Who is winning? Ntabwo ntekereza yuko ibintu byo gushaka ibisubizo no guhosha amakimbirane ari ikintu ukora umunsi umwe. Oya, ni ibintu ukora igihe kirekire, kuko hariho n'aho abantu ingabo zitorezaga mu ishyamba rya Kibira, batekereza ko ari FPR. Hashize iminsi numva ko babonye imirambo y'izo ngabo mu ishyamba rya Kibira. It's the other side of Nyungwe, ariko yo mu Burundi. Nyungwe yitwa Nyungwe mu Rwanda, yagera i Burundi akitwa Kibira, ariko ni ishyamba rimwe rinafatanye. Ni ishyamba rya kimeza. So icyo ni ikibazo. U Burundi nabwo bukarega u Rwanda gufasha Red Tabara. So harimo umwuka utari mwiza mu karere. Higeze hamenyekana umwirondoro w'abo bantu basanzwe imirambo yabo mu ishyamba rya Kibira? Oya, kuko urumva Burundi nibwo bwagombaga gukora enquete, kandi urumva nibo bafasha abarwanyi ba Nusa, ba Rundi Runana, kwihuza na FRN kugira ngo batere banyuze i Burundi. Muri summit yabereye muri Ethiopia, uranyihanganira ndi kukujyana mu bintu byinshi. Perezida Kagame yasohoye itangazo avuga ngo nta na rimwe tujye dusaba imbabazi cyangwa tugire uwo dusaba uruhushya kujya kurinda umutekano wacu. Ni itangazo ryasohowe n'ushinzwe communication muri presidence rishyira hanze. Utekereza ko abo bantu bashobora kuba barabonetse mu ishyamba rya Kibira ari nka steps zafashwe na defense n'ingabo z'u Rwanda zikajya kubakumira bataratera mu Rwanda? Ntabwo ndamenya ariko nanicyo mbivugaho. Nanicyo ubivugaho? Kuko ntabyo nzi neza. Ariko uravuga ngo ni aba FRN, ubundi ukavuga ko bari bari kwitoza gutora u Rwanda, ubundi ukongera ukavuga ngo barapfuye. Ntabwo wahoza dots ugasanga njye ntabwo spekuleti akuvuga ikintu analyzinga, ntabwo bijyana muri speculations. Iyo bijyanye muri speculation ibintu birapfa, uba wabaye propagandist. Kandi gerageza uko ushoboye kugira ngo ushingire kuri facts yawe, kuko urumva u Burundi buvuga ko bu deploys heavily ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi. Hariho ingabo z'u Burundi, hakabaho n'imitwe ishingiye kuri izo ngabo, umeze nk'interahamwe witwa imbonerakure, zose ziri deployed. Kuvuga ngo ingabo z'u Rwanda zinjiye simbisi biranzafana nafite ubunoza. Ariko amakuru yuko FRN yari irigurupingaga igeze kukubwira umuyobozi wayo mukuru Bahamada Karikarehe, mubwira abandi ubwe barimo kurihabilitatinga mu ngabo z'u Burundi, babahereza imyitozo ibiki byose, mubwira ko hari sekretari jenero wa CNDD-FDD ari nawe numva amakuru mfite ari we amafaranga ageraho ajya gufasha reorganization y'uwo mutwe. Ibyo byose rero ari ibibazo kuri jyewe bireba akarere, hari umwuka mubi, ariko efforts zirahari zo kugira ngo ibyo ntibibe, kandi hari na efforts z'ingabo z'u Rwanda zo kurinda ubusugire bw'igihugu. Abanyarwanda
nta kibazo bakwiye kugira. Ariko nanone dukwiye gutekereza ko ibibazo tugashobora gukemura ibibazo n'abaturage bacu. Utekereza ari iyihe mpamvu Burundi bushobora gushyira effort mu gukorana na FRD no kudeploying heavily ku mupaka w'u Rwanda, aho kubishyira mu biganiro no kubikemura mu buryo bw'amahoro? Ntabwo namenye ibintu byose, ariko I think Burundi is a fragile state. No kwikanda n'iki, no ku bintu by'ingengabitekerezo byo kumva ngo u Rwanda ruriwe n'Abatutsi, ngo barashaka gushyiraho Himatutsi Empire mu karere, so natwe ababantu dukwiye kubarwanya, ubundi bukifata ya ni security n'iya primitivize mu gihe cy'Afurika. Iki cyaba kimwe cya kabiri, ntabwo kuko buriya ugomba kureba no ku butegetsi buba bwubatse. Buriya Sende Deputy yageze ku butegetsi mu Burundi, nibyo njya kuvuga, itabanje ntabwo yafashe u Burundi, yakuye igihugu out of Arusha negotiations and peace talks. Kiri ikintu gikomeye cyane. Fragility yabo no kugenda kugenga confidence ni iki? Ikintu cyanabafashije cyane cyo kwimakaza ubutegetsi ni biriya ngirwa kudeta yabaye kuri Perezida Nkurunziza igapfuka 2015. Kuko byabafashije gusenya institutions zari zikomeye mu Burundi kugira ngo babyubake uko babishaka, ariko ntabwo ntekereza ko babishoboye ngo babigereho. Iriya kudeta yari staged kugira ngo babashe gusenya izo institutions. Yaba iri staged cyangwa itari staged, ibyo ari byose yakoze mu nyungu za Sende Deputy kurenza undi uwo ari we wese. Kuko yafashije Sende Deputy gusenya institutions kugira ngo zubake uko bishaka, ariko nubwo nayo yananiwe kuzubaka. Kabare fragile state ishingiye cyane harimo rampant, harimo rampant corruption, hakabamo basic services zitari derivati nk'umuriro n'amazi, iby'isuku n'isukura mu mujyi wa Bujumbura ubwo bazakorera, hari ubukene bwinshi, there is no foreign exchange ziri mu Burundi, so there is a crisis going on. So leta iri muri crisis. Sure, nayo ni ikibazo. So leta ifite crisis yikanga buri muntu wese na buri kintu cyose, ariko ikagera na scapegoating kugira ngo bajijishe Abarundi. Ibibazo bya Sende Deputy berekana yuko ikibazo afite ari u Rwanda, ariko ikibazo cya Sende Deputy gushaka kurwana na leta y'u Rwanda ikibazo cyakiriye igihe cya Nkurunziza. Yego, reka tugaruke gato muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ari naho muri iyi minsi Nkurunziza yashatse kurwana. Okay. At the one point that I did, ariko nyine Prime aramubuza. Umuyobozi w'ingabo arabyanga, icyo gihe bo bari bazi umuyobozi w'ingabo areba ikibazo ku ntoki meza turwanye. Itubude ntabwo byafasha Uburundi. So ariko ikibazo kidahari n'ubu ngubu kirebye, ikibazo gishingiye kuri state fragility. Igitangaje state fragility iri Burundi ni nayo iri muri Congo, ariko zimanifesta mu buryo butandukanye. Si ikibazo guturana n'ibihugu bibiri byombi bifite fragility imeze ityo? Ariko byose fragility yabo ishingiye kuri political fragility. Ikibazo ariko urumva icyangombwa ntabwo kugira ngo ubeho uri igihugu gikomeye ntabwo ukenera gutura mu bushuti. Buriya ibibazo ni byo mu bikomeza umuntu. Ibibazo wanyuzemo n'iki ni byo bibyara resilience. Gutinda uratekereza yuko resilience ya Israel ituruka kubera ko bari hagati y'abanzi babo.
abarabu bose baturanye na Isirayeli ntabwo bayishaka, ariko ikomeza kuba ikagira imbaraga. Niyo resilience u Rwanda rugomba kwiga. Right. Hanyuma reka tugaruke gato muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kuko maje ku mirwano ihari. Twumvishe interview mu minsi ishize Sultani Makenga asobanura ku rugamba ukuntu bimeze, avuga ko guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yanze imishyikirano. Imirwano kuri ubu ngubu imeze ite? Utubwiye aho igeze mu kanya amasasu yumvikanye Goma. Agenda ya SADC muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iri gufasha kiri guhindura iki muri direction y'urugamba? Intambara ni yayindi nayindi yarayare tu, ariko ikibazo aho kiri kuva ingabo za Ventura zazenguruka Goma buri gihe fari ndetse n'abafatanyabikorwa bayo n'intera hamwe n'ikindi ya SADC na UN bashaka uburyo baca ako kagozi ko kuzenguruka, ariko byarabananiye. Nibwo bagatora bagatera baturutse za Bunia na za Beni, ni nacyo kibazo kiri Kanyabayonga. Iri aho ngaho niracyari isibaniro. Mushaki yo ntabwo wayifata, kuko kuyifata bisaba guhita ufata Goma, kuko nta handi hantu hahari ahabwo ufashe Mushaki. Ntahandi hantu hahari hashobora wahagararira mbere y'uko winjira Goma. Ni ikibaya uburyo wonyine wamushaki uri mu kibaya. So ugiye kuwufata nubwo hari ikibazo cyo muri uwo mujyi wamushaki, icyo kibaya akenshi kirimo coordinates cyane cyane saba drones na missile, ariko bibaye ngombwa yuko wafata birusaba ko dufata na Goma. Tuwice Goma ntabwo ntekereza yuko iri muri strategic interest za Ventura, kuko gahunda ni ukugira ngo abanyegoma bonyine bazageza aho bisabira Ventura. Bari kuyisafoketinga, bari kuyiniga ku buryo bavuga bati nta yandi mahitamo uretse kujya ku ruhande rwa Ventura. Ishatse yafunga ikibuga cyane supuri bayi purasi indege yose igatangaza ko nta ndege yemerewe kuguma yanyura. Ese ifite ubwo bushobozi bwo kurasa buri ndege itambutse? Kubarasa si iz'intambara zibarasa, kubarasa drones. Ariko hari ikintu kikomeye abantu bajya baburiraho, ari naho bahera bavuga ko M23 ifite support ikomeye y'igihugu cy'u Rwanda. Hawe igihugu umutwe w'inyeshyamba ushobora kugira tekinoloji, ushobora kurasa drone n'indege z'intambara? Sama franga se. Sama franga. Rigizi muzi mubona z'abakongomani ziri mu Rwanda na Uganda n'ahandi, hariho n'iziri no muri Amerika. Bashyize hamwe cyane muri uburyo bajya bakora batangana imisanzu. Kandi n'ikindi buriya leta y'Ikinshasa itera inkunga y'Ubuvetura, ibikoresho izana ku rugamba birahagije cyane ko byakubaka igisirikare nk'icy'u Rwanda. Ibyo Ubuvetura wifatira ku rugamba wabyubakisha ikindi gisirikare kifashe kingana n'icya leta y'u Rwanda. Ubushobozi bw'amafaranga barayabona? Amafaranga barayafite. Bariya bagabo nta kibazo cy'amafaranga bafite. Teyafu mani. Ese ufite amafaranga imbunda wabura ni iyi? Merci beaucoup. Ufite amafaranga imbunda wayibona? Wayigurira ese? Hari abantu benshi bacuruza imbunda. Bakora ngo bakubwira ko bacuruza imbunda, bakubwira ko badiriga n'ibintu bya logistics. Kandi ko ba all logistics supplies ukeneye baziguha, ba amafaranga bakabikuzanira no kuri teritori hose n'aho byanyuze. Hanyuma M23 iri kurwana noneho strategy hari aho ifite, iri kurwana mu kuhagumana cyangwa iri gushaka kwa advancing agafata n'ahandi? Byo ni ngo byabazwa amakenga, ariko njyewe iyo mbibona
course hari aho Rwenzori ifite Masisi ifite na Rutsuru ariko ifite n'igice kinini cya Ituri. Yewe na za Ituri uretse za Ituri gusa ifite n'igice ifite ubona cyenda kwegera Sud Kivu. Icyo nta kibazo gihari, ubwo ni ukugumana aho bafite bakakora bya bindi bavuga bya santimetero byo gusunikira leta mu mishyikirano cyangwa aho bafite ntihagije ku buryo leta yakemera kuganira nabo. Iyo leta bazayirasa kurenza uko bari kwirasa. I thought ko already bari kwirasa, ntabwo baratangira ubu barakirwana. Urabona yuko petrol nayo ifata igamije kujya gusunike isunike haduyi yigireyo, ubarasa ubashereye yigireyo no muri uko kumwigiza yo bisaba ko aho naho umwigiza yo hafata. Ariko Eve turayavuze iti ndamagurukisha offensive. Icyo rero nacyo ni ikibazo buriya kuri Ventura, kurwana defensively bituma utakaza abasirikare benshi ariko buriya offensive iba nziza. Urakubita ukamenya ko birukanye ko kugira ugakubita ukabageza ugafata abantu bari takanya bayonga ukabajyana ukabageza za Rubero. Urakubita ubuza za Bunia za Ruza bose ukabakubita muri Sud Kivu nawe ugakubita Dodo warayiza basi ugakorera aho ngaho defensive nawe ugakorera Masisi na Rucuru kuko nabyo birahenze birahenze in terms of money power, birahenze in terms of kandi kurwana n'umwaduyi witeguye gushopinga wareva indwara yose icyaracyara akaba yiteguye kuyigura. Umwaduyi ntabwo umurasa defensive, umurasa offensive agataka za petayiti yo kurwana. So bahisemo bo kurinda kurenza kuba bo barwana defensive kwirwana. Tekereza ari iyo mpamvu ntabwo bashaka ko amahanga babona ukundi berekane ko aribo bari aggressors aho bashakaga iwabo barahafite ni ukuharinda. Icyo gisigaye kuharinda, ikindi ni ukugira ngo abaturage bunga babanze bumve cause ya ni ikibazo cya politiki. Ibyo nakubwiye ubushize no ku rugamba rwa Gorilla igihe cy'urugano rwa Bishop hari ubumvaga twarutinzemo cyane bakwiye kuvuga bati tugende dukubita Dodo. Ariko turatuza kuri iyi ntambara n'imibare, intambara n'imibare, intambara n'imibare. Hariho amastrategi menshi yagiye aba mu buryo butandukanye bw'imirwano bw'imirwanire, nyuma tukabona hari ukuntu abantu babisobanura. Iyo urebye strategi n'imirwanire ya M23 uburyo bayoboramo abantu baravuga bati ni abantu bari discipline, bavoma hehe ku buryo bashobora kuba bafite urwanda ifite strategi. Turabona abakongomani b'abanyarwanda bavuga ikinyarwanda. Noneho utekereza ubundi ko muri Kongo Mventura irwana na FDL nibo bonyine bashobora kurwana bakure za SADC va ku bandi bose. FDL niyo ishobora kurwana, niyo ishobora kuremya urugamba ukabona rurahagaze. Nubwo nuko ari abanyarwanda, impamvu bakomeye nuko ari abanyarwanda nuko bavuga urundi rukiko. Abanyarwanda bararwana, u Rwanda naturali n'abarwana. Buriya yo Ventura irwana n'interahamwe ikarwana n'abarundi, nta wundi muntu urwana abakongomani. Igisirikare cya cyenda nta mukongomani ushobora kurwana, uwo muntu ushaka gukorera akunda ubuzima. Ubwo bakora iki entretat? Meanwhile ubwo bakongomani nimba batarwana
bari kurwanirwa n'abandi bajugunye ibyo ngibyo ibyo bibombe byose bishoboka byose bakambara neza bakikokira katera ubwoba ko baje kurwanya mwatangira kurwana bakiruka Abarundi nibo barwana na FDLR Mekisekedi arabizi niyo mpamvu adashobora kurekura FDLR kuko niyo umurinzi mbashimire cyane ko mwaramuye ubushobozi bwanjye bugarukiye amasaha yanjye ko mfite inama muga warakoze cyane ni ukuri kandi dushimira umusanzu duha kuri One Nation Radio murakoze cyane ni mwebwe cyane mukoze gukomereza umwanya mugakoresha ibishoboka byose kugira ngo baganirize ku byo ushoboye kandi ibyo nazajya ashobora kuzajya munyihangane nanjye ni umuntu ari umuntu ntabwo ari encyclopedia thank you so much murakoze cyane